Muri Burera umwarimu kazi usanzwe yigisha mu rwunge rw'amashuri rwa Butete ruherereye mu karere ka Burera. Uwo ni we wanje. Ntara y'Amajyaruguru yitwa Nyiramahirwe Jean d'Henrique yashyikirije komisiyo y'igihugu y'amatora kandidatire ye ku mwanya w'abadepute mu cyiciro cy'abagore. Iki cyizere murambwira umuntu bita Trésor. Ntashyigire uko uzi mu Butete kugira ngo ugere mu Butete aha hantu yigisha yewe usimbuka imisozi koko imisozi ubundi hari ukuntu tuba tumenyere ngo abantu bari buze kuza muri Butete mu Butete ubu ni mu karere ka Burera nk'uko wabivuze urumva umurenge wose nshobora guhita nkukurura fresh ariko ushobora kujyayo unyuze kuri base ukagenda ariko rwawe urugendo runini base si Musanze harya kuri base uburenze kwa Nyirangarama ho gatoya ujye Musanze ugahita ukata base iracyari muri Rurindo tuba tukiri muri Rurindo ntabwo tuba twakinjiye muri Musanze hanyuma ukagenda ukava muri Rurindo ukinjira hari n'ahantu unyura muri Gicumbi ho gatoya ugakomeza ukajya muri Burera urumva Butete rero mu Butete uba warenze uwageze ku kiyaga cya Burera ukakirengaho gatoya nyine muri izo nkengero wo uvuye mu Butete uza aho ngaho kuri base no kuva mu Butete ujya ku mupaka wa Cyanika kujya ku Cyanika niho hafi urumva reba rero ahantu umwarimu yavuye aje kuba ati jyewe ndi uyu nguyu uba mugire depite none hari ukuntu tuba tumenyereye ngo abantu bagiye kwemaza byonyine yari akantu konyine kankumve the moment you decide gufata wowe gahunda yawe ukava mu Butete ukaza i Kigali yabizi neza byonyine challenges yahuye nazo mu rugendo no kubaririza ahantu muntuza ahantu ahetse n'umwana akamenya ahantu neka iba yonyine ibyo byonyine ndabasabye baturage bo mu Rwanda uyu mwarimu kazi njyewe niwe wanjye ndamutoye njyewe aka kanya wewe n'ubundi ariko ntituba tumenyere ngo abantu biyamamariza kuwenda ku cyiciro runaka hari klasi babarimo hari uburyo wenda bishobora kwinjiranamo n'umwuga w'itangazamakuru to influence people it's not ethic urumva ariko I'm very sorry for that mistake ariko munyumve neza iyo umuntu akoze neza arashimwe hari uburyo biba ari ikibazo kumuhishira biba bigoranye urumva uyu mwarimu ukagira muri minsi si mu byibuka uyu mwarimu ni icya mbere niwe muntu uzamenya ukuntu ahantu inzira yanyuze niba zidakoze azavuga ati ngenda avuganira abaturage biriya hepfo baragongwe urumva ariko agera hari aya bashaka kuba bakubita ikibreba n'ibigiye byose bamukubita imodoka yavimvira bakavuga ati imodoka erega humura niba utazi no kwitwara tuzaguha n'umushoferi n'indi zaza ibiki byose urumva ariko let's be optimist optimistic kuri iyi ngingo niba yavuye iyo hirya akaza hano nuko afite ubushake kandi arabizi neza ko mu Rwanda ari ahantu it's a land of possibilities buriya utizera ko ubuyobozi bw'u Rwanda bukora neza ntabwo wakwiriye gufata iyo risk uvuga ati mu gihugu turabizi ni ruswa niki ngiye nimva mu cyaro bazambona ko byonyine niyambariye imyenda yasaga neza nta muntu wajya kuwiyamamaza asa nabi urumva ariko n'ubundi stile yo imyambarire n'ibiki byose ntitwabura kukubona ko nyine utari w'i Kigali ntabwo twabura kubibura ariko ibyo byose arabirenga akavuga ati ndabizi ko mu Rwanda atari ibyo bagenderaho which is positive ni ibintu biba bigaragaza neza yuko umuntu nyine yitinyuka akavuga ati as long as I believe that I'm able to take on those responsibilities then let them judge my responsibilities by my action my reasoning my ability to decide urumva and to advocate kuko bano bari kwiyamamaza ku mwanya w'intumwa za rubanda niba ufite ubushobozi bwo kuvuganira abo wasize iyo ngiyo mu dusaka mu bizingajwiri urumva hari abantu hari ahantu haba hitwa n'amazina wumva ko hakeneye ubuvugizi rwose si nawe wenyine usa nk'uwacarengereza abantu rero hariho n'umuhanzi bita Riderman Riderzo
Wowe rero bimeze bite? Riderman rero yabicishije ku rukuta rwa Instagram rwe avuga yasaga nkubaza aravuga se bishoboka byashoboka ko umurasta yakiyamamaza akoresheje ijambo umurasta umurasta yakiyamamaza agahagarira urubyiruko ase biramutse bikunze ni iki mwanuma nkanza bavuganira urumva iwe yagiye akoresha terimi zo kubaza kenshi yanavuze ko ngo arimo arabura amajwi 300 ngo ari kwegeranywe ni blague ngo abashe kwiyamamariza kuba deputy subwo ni blague bitari bimeze neza mu myaka ye y'ubustara kiza ni ibintu nyine tutakwitaho ubu ngubu maturity yiwe niyo yakonta kandi n'umuntu w'umunyabwenge urumva ashobora no kwibaza impamvu wenda nabimenye cyangwa iki n'iki byose ariko I personally believe that he can make a good MP urumva yego rero niba atari n'imikino ubwo azaduproving right ko ajyane kandidatire ye umuntu bitafata ku muvuta yese avuga ati ngewe umukono wanjye hejuru cyane turamushyigikiye nange natuhagaye pe hanyuma reka tuve kuri ibi ngibi twerekeze mu ngingo ya nyuma tugende kugarukaho nirebana na William Ruto twabivuze ariko turabyihutisha kugira ngo bize kurangira tujye ni Nyanza aho gato tuvugeho ko ntago twagenda tutavuze ibintu byabereye Nyanza ntago byumvikana ku Nyanza ikomeje kuyobora mu bigendanye n'amafuti rero nkuko wari uvuze dukomoje kuri William Ruto yashimangiye uretse ko ntabizi neza niba wenda ubwo afite icyo yizeye perezida William Ruto wa Kenya yagaragaje ko u Rwanda rutarebwa n'ikibazo cy'umutwe wa M23 bijyanye n'uko abategetsi ba Repubulika iharanira demokarasi ya Congo bemera ko ari u Rwanda rugize uyu mutwe ngiye rero ntabwo ndi bujye muri byinshi nabonye video ye avuga ati twari mu nama n'abaperezida bose b'akarere ka East Africa twese turi hamwe tubaza perezida w'igihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ngo M23 ni abanyarwanda cyangwa ni abakongomani aravuga ngo ni abakongomani arabyiyemerera mu nama arabyiyemerera ko M23 ari abakongomani ati rero twebwe case twari turi closing icyo ni ikibazo cy'abakongomani nta hantu gihuriye n'u Rwanda urumva so niyo statement yakoze nuko nta mwanya twabonye no kugira ngo tubitunganye kugira ngo ubyumva byivugira William Ruto yaravuze ati gihe twabanje kubaza abakongomani batwibwirira perezida wabo atwibwirira neza yuko M23 ari abakongomani so rero niba abo bantu ari abakongomani ibibazo byabo birareba Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ntabwo bihura n'u Rwanda urumva njyewe nshobora kubirenza ingoye nkavuga ni niba bafite ibyo bashinja u Rwanda bafite ibyo wenda baheraho ariko buri gihe u Rwanda rwagiye rugaragaza aho ruhagaze n'impamvu ibyo bintu bidakwiye kwemerwa nk'ukuri sibyo ubwo icyo ngicyo cyose tugigize clear tusoreze rero Inyanza hari inkuru nyinshi ariko turagerageza ibyo turi buzisamarayizinge ku n'iminota yadufashe hariyo umugabo wafashwe arimo aratera akabyizi ku mugore utari we atari muri yombi atera akabariro Nyanza ahagiye ni po bavuga gutera akabariro no kwiha akabyizi uri gutera akabariro muri Nyanza hamaze iminsi hagaragaramo ibintu byinshi tureza duhora tuyivuga Nyanza sinzi noneho kibazo
ndibaza ikibazo cyabayemo n'icy'imyaka ko nabonye ngo oya ntagari ikibazo cy'imyaka oya ntagari ikibazo cy'imyaka umugabo afite irihe kose mwiza ko akora ibintu bakunze oya azitubwira inkuru yuko byifashe umugabo wo mu karere ka Nyanza yaguwe gitumo yihakabize n'umugore w'abandi bombi bahita batabwa muri yombi byabereye mu mudugudu wa Bigarama mu kagari ka Rwoto murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyanza amakuru dukesha umuseke rero aravuga ko uyu kuri uyu 20 ubwo nejo hashize Gicurasi umugabo uri mu kigero cy'imyaka 41 yagiye kuri ribu station ya Kibirizi kurega umugore we ko umugabo ni wanamwijyaniye umugabo yajyanye umugore uyu mugabo yagiye kurega umugore we umugore we afite imyaka 32 urumva basezeranye byemewe n'amategeko yamufatanye n'undi mugabo we ufite urumva kugira ngo ubyumve neza uyu w'imyaka 41 wagiye kurega ni umugabo wundi mugore ufite imyaka 32 n'urugo rumwe hari urundi rugo umugabo w'urwo rugo rundi afite imyaka 29 akagira n'undi mugore tutazi imyaka ye imyaka ye ni X urumva uwo rero ufite imyaka X yaramaze igihe yarahukanye yaragiye amaze kwahukana uwo mugabo kubaho nk'umusiribateri biramugora kandi yaramenyereye kurara tikutiku urumva yaramenyereye muri kurara muri tikutiku bimunaniye atangira gutereta umugore w'umuturanyi rero uyu muturanyi niwe wagiye kurega ko umugore we bamuterese bikarangira byemeye basigaye barara bamutikura urumva uretse ko byo kurara byo ntago byaba ari byo keretse kuri iyi nshuro bafashwe undi bari yaranjaga nyine bakabona umwanya wo kubikora ariko uyu mugore yarakekwaga akabihakanira umugabo we ariko yaramaze iminsi umugabo yaramaze iminsi abona some change ariko umugore niwe wiraburije ahamagara umugabo we ejo bundi urumva aramubaza atse mugabo mwiza uri hehe amuha n'udukeya nyine umugabo arabaza ati umugore wanjye ko adasanzwe anyitaho ko ari kunyitaho cyane ashaka kumenya aho ndi bimeze bite ahita ataha atashye kuko asanga umugore ntari mu rugo arabaririza ati umugore wanjye ntawe mwabonye araba ati yarengeye muri iriya nzu yavuye uriya umugore wahukanye niho yagiye nk'umusimbura agiyeyo rero yahise ahuruza urumva umugabo we yari ari kumukeka amaze iminsi amukeka ahuruza inzego zirimo za daso zirimo ba mudugudu n'abandi bose baraza basanga koko nibwo turi kubyita akabariro ubwo inyundo nyine yari ku gasumari yagapfuye nyine ubwo abantu bahita bumva ibyo ari byo rero abantu benshi baribaza bati ese byarangiye banze gufungura kugeza mu masaha 3 z'ijoro nibwo byageze aho haje mu polisi n'iki byose baravuga bati ibintu byakaze reka dufungure bajya kubafunga baribaza rero bati ese koko iki ni icyaha giteganywa n'amategeko aha n'indi nkuru nabonye Nyanza nonaha iyo ubonye nona Nyanza abaturage bishe uwitwa umujura